Okay, ladies and gentlemen, my name is Braveman. Okay, ndabasuhuje. Uyu munsi tugiye gukora ku kiganiro cyerekeranye n'ibintu by'ibatwa. Ubatwa n'ibintu bigiye bitandukanye, ese bituruka ku kintu yihe mva n'imvano. The Braveman, the great man. Ntabwo uzongera kuba addict ukundi iki kiganiro kije kibikora. The Braveman. No, ibi ni ibintu byavuzwe na ba Carl Jung, yari umusaykologiste warize ibintu byo mutwe ubona ndetse yarabikoze n'ubushakashatsi. The Braveman, the good man. Reka tubigatangire. Alright, tutagire hano hari ukuri ndetse n'ibanga ry'ukuri ryishobora kuba ryaguha ukwishyura ukizana uramutse wemeye kumva kino kiganiro kugeza kirangiye. Ntucikwe, kuko gucikwa bino bintu bishobora kuba bisobanuye kugiye gusigara ufashwe n'ubwo bubata mu buryo utazikura. Akenshi ntago ujya ubona ko ubuzima bwawe bugizwe n'urugamba rugiye rutandukanye n'ingamba zigeze ugufata ukubatwa. Ntago ari ayo masigarete, ntago ari telefone wirirwa urebamo na za nijoro, ntago ari izo nzoga ubanza kunywa n'iki. Oya, ahubwo ni intambara ikurimo mwimbere, intambara y'icyo ushaka ndetse n'icyo mu by'ukuri ushaka. Ni intambara iri hagati yo kuba wumva waragezeyo no gukomeza wumva ushaka. Ni intambara y'igicucu cyawe nawe ubwawe. Aravuga ati hari ibintu abantu bajya bagira bakagira ngo n'ububata, ariko bari ubutumwa buturutse kuri roho yawe. Abantu bashobora gukora icyo bashaka, igishoboka cyose kugira ngo batibona ngo babona abo bari bo mu by'ukuri, ngo banahangane n'uwo basanze bari. Ntabwo ari uko ari imbaraga zidasanzwe ziba zigize zikubuza kujya, ahubwo ni ukuba wowe utinya kwihura nawe ubwawe mu gihe muhuriye mu cyumba muri mwenyine. Tekereza igihe iyo uri mu cyumba cyawe wenyine uryamye ari mu mwijima, ukumva buri kintu cyose, ukazajya wumva noneho bikaba ngombwa yuko uvuga ati reka ngira akantu nywa kajyane buno bubabare cyase ino stress cyawe n'iki. Ukaba uzi ko icyo kintu ugiye kunywa kigiye kugutwara yakanya gato, ariko ntahe ukazanga ufata telefone, ufashe ifege cyangwa isigara, cyase ufashe n'inzoga, bikarangira usinzeho gato, cyase ubu wirengagije utamporejeho gatoya, ariko ukibagirwa yuko ikintu uri kurwana nacyo kirimo mwimbere, ko nyuma y'inzoga ese zahaye cyase uko kuntu ugize gutya birongera bikagaruka cya kintu wari warwanyije ukoresheje iyo nzoga, ukoresheje iyo telefone, ukoresheje kuki ibyo bimeze gutya birongera bikagaruka, kuko uba utahuye nabyo mu buryo bwa nyabyo. Ukabuzi kugiye gukora ikintu ejo noneho ukagira ngo ugisubiremo kandi uzi uburyo cyarangiye munsi igihe cyashize n'uburyo ejo byagenze, nyine ukavuga ngo yango sinzongera, ariko bikarangira wongeye. None hano Carl Jung kinatubwira uti abantu benshi bakunda kugenda bahindura ibintu bisanzwe, ngo sinzasubira hariya cyangwa sinzongera kuvugisha cyangwa sinzongera gukora iki, ariko barakubwira uti buri kintu cyose uhura nacyo kiba ari ubutumwa roho imitekerereze yawe iri kukoherereza kugira ngo uhangane nabyo ubikemure, kuko wowe mu by'ukuri iyo uri yo mu buzima bwawe wanga guhangana nabyo, none ibitekerezo bikabikora ngo bikagire kugira ngo uyikemure nawe ubwawe uze kuba wuzuye mu bibazo. None uravuga ati ni iki ukeneye kugira ngo ureke guhunga, kuko ibyo bintu ukeneye, nimba ari ibyo byo kunywa, nimba ari ibyo biki, ni ibintu biba biri kukwereka yuko hari ikintu buri gihe mu buzima bwawe uba ushaka guhunga. Ntago ari ikintu kibi cyangwa ikintu kibi, ahubwo n'ubutumwa roho imitekerereze yawe wowe ubwawe buri kwihe. Kuko abantu benshi bakunze kurwanya izo nzoga, bakarwanya ibintu bigaragara, ariko bakibagirwa yuko imva n'imvano yayo iri muri wowe. Aho wakibaje ni iki uku gushaka ikintu cyo kunywa cyawe cyo kunyobya mu bitekerezo cyo ni iki gishaka, ese ni iki nshaka ko kirukana, ese ni muri ubwo buryo. Noneho ukavuga ati iyo iki kintu kinjemo kiba kiri kunyereka ni igicucu cy'ikintu cy'igitekerezo kirimo nagiye nanga, none kigarutse n'ubundi ukaba wakongera ukanga guhura nacyo, ukajya nko gukoresha bya bintu ukoresha, kuko uko urushaho kwihisha icyo gicucu cyawe niko none nacyo kiguma kikura. Ibyo bintu biba byihishe bigaruka byigize nk'ibintu bikubata, inzoga n'iki, ntago byari bigutera ubwoba. Usanga noneho ibyo guhura nawe ubwawe mu mutuzo nta kindi kintu, ukaba wenda aho kugira ngo uhure nawe ubwawe witurije, ugasanga uri gushaka kwiyobya unywa ibintu bitandukanye, cyangwa se ureba muri za telefone kugira ngo wihishe igicucu cyawe, ariko igicucu cyawe nta hantu wagishikira, kubera ko wowe uburi uramutse udakoresha ibitekerezo utikemuye nawe ubwawe ntago wakicika. Kuko bya bintu bitubase biba biri kugaragaza ububabare dufite ariko twanze guhura nabwo ngo tukize. Kuko abantu benshi bakunze kurwanya n'ibintu bigaragara, bakibagirwa yuko kugira ngo uhinduke bisaba yuko utangira kuba wareba munsi y'icyo uri kugira, ukarebana nacyo. Nifite kwa kundi ushobora kuhatereka nubure nk'iki se,
ndebemo mo imbere. Abantu bakunze kuvuga ati Braveman, hano ngo Kari Young arakubwira uti igicucu cyawe cyangwa se bya bintu biba bikuyobora utabizi ntago bitsindwa no kuba ukoresheje imbaraga cyane. Gukoresha imbaraga ntacyo bivuze, ni nko gufata nka baro ugashaka kuyicengeza mu mazi. Uko urushaho kuyicengeza mu mazi niko nayo irushaho kuba yagaruka. Ariko ibi bintu nibyo abantu benshi bakunze kubaho bapfukirana ibintu bimwe bakanga ko bakanga gufata inshingano zabyo. Ariko bya bintu mu by'ukuri wanga gubujyana nka kwa kundi ikintu ushyize mu mazi ari nk'umupira na baro n'ubundi rongera ikakira. Ntabwo ushobora kuba wakihisha ibyo bintu bikurimo iteka ryose. N'ubundi bya bintu bituma wisanga mu ngeso runaka n'ubundi babigihari. Ahubwo tekinike si ugushaka uburyo babipfukirana, ahubwo no gushaka uburyo byumva. Sobanukirwa ukamenya ati ni ibiki, kubera iki aya masaha ndashaka kujya kunywa iki, gukora iki, kureba muri telefone y'umuntu ndi kuvugana akambwira gutya. Ahubwo dore ukuntu bigenza ubutaha igihe ibintu byaba bije nk'ibyo ngibyo, wikirukanka yewe wishaka no kubirwanya n'ubundi wehagarara ubanza ubirebe, wibaze uti ese mu by'ukuri ni iki kiri gutuma niyumva nshaka iki kintu? Ese ni ukujyana numve wenda ndi comfort numva ntuje? Ese ni urukundo? Ese ni yihe mpamvu? Ese ukigenzura impamvu iri kugusunikira kugira ngo ukore icyo kintu. Ntukizirikeho ahubwo ukakigenzura, aho kugira ngo uzaza usanga hari inkuru ibiri kuba igendera mu bibyo bitekerezo. Byashobora kuba ari ubwo bashobora kuba ufite irungu, cyangwa se ufite ikibazo cy'uko hari ibiri kugucika, cyangwa se n'ijwi riri kukubwira ngo yango ntago zigera ucika iki kintu. Ububata ntuzigera ubivamo. Ariko iyo ubashije kuba wahagarara gato ukareba ibyo bintu biri ukabitekerezaho biri utabyishyizeho, abantu ntago benshi bakunze guhangana n'ikintu bahuye nacyo gutya ngo babanze bakigenzure. Baba bafite ubwoba bakabyirengagiza cyangwa bakoresheje inuze, byaruta bakaguma mu mwijima aho kugira ngo mu by'ukuri babe bacana itara ngo barebe cya kintu kiri muri wa mwijima. Ariko aka kanya kuba ugezeze hano kumva iki kintu bisobanuye yuko warangije kuba watangira, kuko amatsiko niyo ya mbere atsinda imbaraga z'ububata bw'amatabi n'inzoga no kureba mu matelefone no kujya mu ibintu byose. Murabizi Kari Young arakubwira uti buri kintu cyose cy'ububata cyakubase ni ubutumwa buba buri kuguhabwa. Urebye muri wowe wasanga hari ubutumwa buri kuguhabwa bw'ubwoba, cyangwa se hari igice muri wowe kiri kwivugira kivuga ati dukeneye kuba watwemera natwe muri wowe, cyangwa se nukuvuga cyane natwe twemere cyangwa dutinyuke, cyangwa se nukuvuga igihe utangiye kuba wakorana amahoro n'ibikomere bya wagiye uhura nabyo, ibyo wagiye wifuza kugeraho ariko ntubigereho, inzozi wagiye ushaka kuzagera ariko ntugire icyo uzikoraho zikagucika. Wowe ibyo byose ukazajya ubireba, ariko ukabimenya yuko ntago byagiye burya byangarukiye, ahubwo noneho byarabaye ikintu gikomeye aricyo bita igicucu cyawe. Abantu benshi ntago bajya batinyuka kuba bakibaza ibibazo bigize biri profound bicengera icyo kintu kugira ngo babashe bagitsinda, ahubwo baratinya bakaba Braveman. Braveman, wowe iyi video ntago ese ubutumwa ntago ndi kuko ari ubwo kugira ngo ube wabona ukuntu warwanya ubwoba cyangwa wagira utoya, ahubwo nubwo kugira ngo usobanukirwe ubashe kubona ibintu ube watangira kubaka inkuru nshya. Mana nanjye kuko mu kanya gatoya tugiye kuba twakinjira mu muzi w'ibi bintu ku buryo ubona amameto uburyo ibi bintu wabasha kubivamo, ugacika urwo ruziga rwo kwirwa ujya mu bubata bw'abarubwe inzoga bw'abarubwe kujya mu ngeso zindi zigiye zitandukanye, harimo no kuba wabwa ati ikintu cyose ukora kugira ngo udahura n'ikindi kintu. Ugati nintareba muri telefone ndagira irungu, iryo rungu rero ari kukwirukankana aka kanya ugiye kumenya uko byagenda. Wowe uba ufite ikindi kiri kukwirukankana nacyo kitari irungu cy'ubwoba runaka, nabyo uraje kuva warangije kugera ahangaha bisobanuye ko wihariye, nawe uratandukanye, nawe ufite ukuntu ushaka kugira ngo ubone ikintu kihora kikwirukankana ubuzima bwawe bwose, utabasha kubona uko uhagarara ngo ubanze ugenzura aka kanya kugeza ibyo ngibyo nibyo. Iyo utabasha gutinyuka ngo urebe cya kintu kiri kukwirukankana kikurimo mo imbere, ni cya gihe cya kintu kiba kikurimo mo imbere kiri kugukontorora, icyo gihe kiba cya gihe uba warafashwe n'ikintu. N'abandi bajya bavuga ngo cyara ikintu cya mbere ibangaho riri
kumenya yuko iyo ngeso icyo kintu ni ukuvuga icyo kintu kiba kiri gushaka kugira ngo kigukontorore mu mubiri wawe ku buryo umera nk'umuntu wagira ngo mu isi wawe. Ariko reka nkwereke ubwandu bitekerezo, ni kangahe umaje kuba wakisezeranya ukavuga ati ngewe ntabwo iki kintu nzongera kugikora, ariko hadaciye kabiri ukisanga cya kintu wongeye kugikora, ku buryo bimeze nk'aho wagira ngo hari ikintu kiri kugukurura cy'umugozi utabasha kuba wamenya. Hari umufilozofi bita wavuze ngo umuntu wese utaraba yakigenga ntabwo umuntu arabasha kuba yakiyobora. Akavuga ati iyo nguyu kinavuga ati kuba wabasha kwiyobora ntabwo bisobanuye ngo urwanye uwo muvumba w'amazi, ahubwo ni ukuba wamenya n'iki kiri kuwutera giturutse mu mazi hasi. Kuba wanywa inzoga cyangwa wareba muri telefone cyangwa warekora ikindi kintu, icyo ni ikintu ukora ari ukubera ko wumva wenda haje nk'igikomere ufite, nta wenda ufite irungu cyangwa se hari ikindi kintu kiguteye ubwoba. Icyo kintu gikora kimeze nk'umuhango. Uwo muhango ukora ari uko ufite igisobanuro, ndetse igisobanuro kiba kigendanye na cya kintu kigutera buri gihe gushaka icyo kintu cyo kugikora. Haba hari ikindi kintu kibiguteye, ukajya muri telefone ukajya kurebamo nta mpamvu. Haba hari ikintu kigushotoye, haba hari nk'akantu, igitekerezo cyangwa se andi marangamutima agize, cyangwa se ukumva isi yakubanye nini cyangwa se yakubanye ntoya, cyangwa se ari stress mu kazi. The brave man cyese ni nka cyagiye gica mucecetse mbere yo gusinzira, kumva hacecetse. Cyese ni ukubona abandi bantu batsinda, wowe ukaba uri gutsindwa. Ibyo bintu byose biza ntago biza ari nk'itegeko, ahubwo byo biza bimeze ikintu kugira ngo kigufashe, kikakubwira ngo wikwiyumvamo ibyo bintu, ngo reka tubyibagirwe, ngo reka dutume bigenda. Ari hahandi uhita ujya nko mu kujya kubyibagiza ukoresheje ibyo bintu bitandukanye, bya bintu byaratubaza. Ariko itegeko iki cyagufasha ni ukuba wahagarara ukabanza none ugahura n'ibyo bintu biba biri gushaka kugira ngo bikwigarurire, ngo byaba byarakubase, ahubwo ukabibaza ati nimba ushatse nk'inzoga ukavuga ati ese ni iki kibinteye, ese ukakibaza ati ni ukubera iki kintu kiri hano. Iyo wamaze kumenya amarangamutima runaka aba aguteye icyo kintu, hari igihe uhita usanga ari nk'ubwoba bwo kumva kudashoboye, hari nk'iki, cyangwa se ni ibikomere byo mu butoya wagiye ugira bitarakira. Filozofi itwigisha yuko tugomba kubaza ikibazo ikintu icyo ari cyo cyose, kabone n'ubwo igisubizo cyacyo cyaba gikomeye kikaba cyatubabaza, ariko tugomba guhagarara tukaba twahura n'icyo gisubizo, kabone n'ubwo cyaba kibabaje, atari gufata ibintu bitworoheye gusa. Umaze kubyumva inshuro nk'igihumbi, abantu bakubwira uti wasagiye ugendera ugakoresha ugashaka ikintu cyiza cyangwa se ukagira, ariko ibanga aho riri nta muntu uri kubwira. Ikintu cyo kuvuga ngo ugiye gukora ikintu ugize ukanga kuba ugashaka gukora ikintu kandi atari cya kintu ushaka, ari uko gusa ngo ukoresheje ugushaka kwawe, ibyo bintu uri gukoresha imbaraga biba byakutwara imbaraga, bikakunaniza, bikanagusiga nta kintu kikurimo, ndetse ahubwo bigatuma n'ibintu bya kera wari waravuyemo nabyo bigaruka. Yunga kubwira yuko ubuzima bwacu bumeze, ibitekerezo byacu bimeze nk'inyanja. Noneho ibi bitekerezo byacu tuba dukoresha byo gutekereza, noneho dufashe umwanzuro akaba ari nk'ubwato burimo, ariko iyo ushatse gutwara ubwo bwato bwawe nta makuru ufite, ntaki, ushobora kujya ahantu ugasanga uri kurwana n'umuyaga n'umuvumo. Ariko noneho ubumenya aho buri, urabanza ukigenzura, ukaba wakigenzura uticira urubanza, utavuga ngo ngo ukazajya ubona na bya bindi, nimba ushatse nk'ikintu ugize ikintu kikugira imbata kiri kukubwira ngo ndumva nshaka icyo kintu, ntubyumve nk'aho ari ikibazo, ahubwo ukaba wahita uvuga ati aya ni amakuru ari kunyereka ahubwo mu by'ukuri ikintu nshaka cya nyacyo. Ese iyo niyumvisemo ibi bintu mba nshaka iki, ugahita none ubona cya kintu uba ushaka, ariko ntugihunga ukemera, ukanga kwirengagiza ngo ujye kugira. Avuga ati ugomba guhagarara ukabanza ukakita izina, ukavuga ati iki kintu n'ubwoba, iki kintu n'urwikekwe, ubu nirungu ngize, niyo mpamvu ushaka kujya muri iki ni cya kintu kiba gishaka yuko nihisha. Bishobora kumva ko wajya ngo wasaze kuba uri kwita izina bwa bwoba buri kuguturukamo ukurikije kiba kiri aho umaze kumenya ko buba buri guturuka. Ariko kandi Yunga yizera ko iyo ikintu cy'isi izina ukamenya icyo ari cyo cyagiye ubasha kukibona kiza, cyangwa se uba wanakibwira ati wabwoba wenda kubona impamvu uri hano, none uba utangiye guhindura inkuru. The brave man ni hano hantu psychology n'ibintu byo mu mutwe ndetse n'ibintu bya philosophy byo kuba wagira niho bihurira. Bivuga yuko ukoresheje ibyo bintu uba ubona byakubaze, ushobora kuba wabona ikintu kiba kiri gusaba ubufasha muri wowe, kiba gikoresha iyo ntuzi. Noneho sasa kugira ngo ubirwanye wumve ko ari ibintu bibi biba biri kukubaho, kuba hari ibintu umubiri wawe wumva ushaka cyangwa se iki, ugomba kubyemera, ukabyemera nk'ijwi
ry'igice kimwe kikurimo cyakomeretse kiri gushakisha ubufasha mu buryo bwacyo, aho kugira ngo ugipfukamire weba inyangamugayo mu bitekerezo byawe. Mu gihe wumvise hari nk'ikintu ushaka, aho kugira ngo ujye guhita ujya mu bintu bitandukanye unywa inzoga, urebe muri telefone ngo kugira ngo kitagira ijambo cyangwa kuri ibyo bitekerezo mu mutwe wawe, banza ubaze ibyo bitekerezo byawe uti ibi bitekerezo ni byande. Ubanze umenye ibyo bitekerezo impamvu bikujemo, umenye impamvu. Uzasanga ari ibintu wari warahambye mu hashize utabiganire, uzasanga ari nk'ubwo usange ni umujinya, usange ni ibintu abantu benshi batinya guhura nabyo bakahita bemera bagasubira inyuma bakavuga ati oya ibi bintu birandenze. Ariko buri gihe cyose uzahura n'igicucu cyawe hari uwo wigarurira imbaraga zawe nke gahoro gahoro wari warabuze. Ntabwo uzigera uba wumva ubohotse mu gihe nk'umunsi umwe, ariko uko bya bintu ukomeza kuba uhura nabyo bigaruka, ukarebana nabyo ukabyibaza, ukagira amatsiko, ukibaza kuki numva gutya, kuki nshaka gutya, uko ugenda wibaza niko ugenda utera intambwe, ku buryo ikintu cyiza kiba ari ugufata ukumva unyuzwe no kugenda hari icyo umenya, nibyo bikubohora kurenza uko wakumva uri all right, the brave man. Ugomba kuba wakihangana kuko nta mpinduka iba mu munsi umwe. Ariko uko ugenda ugira amakuru, uko ugenda wibaza ikintu, uko ugenda wivumbura ukamenya yuko ikibitera ari iki ngiki, niko mu hazaza hawe uba uri kugenda uterayo urubuto ruzakura, ndetse muri icyo gihe cyo uzazarusaruraho. Brave man, kuba wakitonda ukabanza ukagira, nibyo bikwereka ijwi rikurimo imbere ugenda uvumbura, ritewe nuko watangiye kugenda wigenzura. Ugasanga ni ijwi risaba yuko kugira ngo uryumve risakuza cyangwa se rigira gute. Igihe uturije ugafata umwanya wawe ntushake kwirukanka ngo ucike, nicyo gihe iryo jwi noneho riguha n'ubumenyi utanabona niyo wakirukanka. Utangira kwiyizera, ukazajya ukihuza muri wowe. Icyo kintu iyo umaze kukigeraho cyo kudatinya ubwoba bwawe, ahubwo ukareba ikiri kubutera, nicyo bita kuba wowe wuzuye. Ni cya gihe kiba atari wowe wirukanka, ahubwo uri kuzana bya bice byawe bitinya ikintu runaka ukabizana mu rugo. Aho kugira ngo uzajye uhore wirukanka, uhore ukoresha ibikoresho bitandukanye kugira ngo we gutekereza ku bibazo byawe, ahubwo ibyo bibazo ureba ikibitera, uce iyo nzira itaranyuzwe n'abandi. Nuko the brave man, the good man, the brave man for real. Ushobora kumva muri icyo gihe uri guhura nabyo ufata imyanzuro, ukumva ntabwo ubaye nk'umuntu wisanzuye ubonye ubwigenge yashakaga. Ariko ubwigenge ntabwo ari ikintu ubona ako kanya, ahubwo ni ikintu kiva mu bikorwa wagiye ukorerana ubwo ubutwari, ukemera ugahura n'ubwo bubabare, ugashyiramo umurava mu kuba utakemera guhunga ubwo bubabare, ahubwo ugahura nabwo, urugendo rugakomeza. Kuko uko ugenda niko ugenda ufata intambwe, kandi iyo ntambwe niko igenda igusunikira, ndetse ikakubera nka essence izakugeza aho uzaba ugeze mpaka ubonye ukuri ugize. Iyo ngo ikintu yajyaga abwira abanyeshuri be, arakubwira ati hari ukuri yakubwira yuko ibyo byakugize imbata bishobora kukubera umwarimu aho kugira ngo bikubere umuvumo. Ngubwire, ugomba kuba watega amatwi iki kiganiro aho kigeze, kuko aho kigeze niho ngiye kukubwira ibintu bishobora kuba byahindura buri kimwe. Ese ni iki gituma wifuza ibyo wifuza? Aho ugeze aka kanya ibyo wifuza buri munsi umuntu agashanga byaramubase, ibyo aka kanya ntabwo ugiye kuzongera kubitinya, cyangwa se ngo wumve ubihirijwe n'ukuntu uba wiyumva iyo utagiye guhita ibyo bintu bikoresha. Ariko aka kanya uraje umenya icyo bisobanura n'icyo biba bisobanuye. Kuba aka kanya ukihagaze hano ukiri kumva ibi bintu, bisobanuye yuko mu buzima bwawe utari kwirukanka ngo ibibazo, ahubwo uri gushaka inzira yo kuba wabikemura. Kuko nta nzira ya bugufi ibaho, habaho kuba mu buzima nta nzira ya bugufi ibaho, ahubwo uca intambwe ku yindi, ndetse umuhanda ukazagenda uwurangiza. Kabone niyo waba uri guhura n'ibikomeye, bigenda bigabanuka bitewe n'uko ubumenyi bwawe bugenda bwiyongera. Ngaho ugenda urebe nk'inka kwa kundi umuntu aba ashaka ikintu, ukumva urifuza icyo kintu, ukumva kigendanye na bya bintu byakubase, umuco wagize umuco. Noneho icyo kintu iyo kije kiraza kigahita gishaka guhita gihindura buri kimwe nk'igifite imbaraga. Abantu benshi ntabwo babyumva nk'ikintu cyiza kiba kibabaho, cyagira uri kumva ushaka ikintu, ahubwo usanga bari kugira isoni zabyo, bagashaka kubikura mu bitekerezo byabo, bumva biri kubatera isoni, mu gihe zari amahirwe babonye yo kugira ngo bigeho, bavuga ati iki kintu ni igiki kije, iyo ndiyumva gutya biba bitewe. Ntabwo ibyo ngibyo iyo uzi ibanga, uburozi ubuhinduramo umuti. Ni ukuvuga iyo nguwe yizeraga yuko ibyo bintu byakubase bigiye bitandukanye
nibyo byonyine ushobora kuba wacuramo ikindi kintu wari ukeneye. Ugafata uburozi ukabukuramo imbaraga. Aho kugira ngo wibaze ngo ni gute nakikuramo bino uku kuntu ndi kwiyumva, ahubwo wakibaza ati ese ibi bintu nabyigiraho iki? Ese imbaraga naziyumviraho iki? Ni iki nazigiraho? Kuko ni izo mbaraga uko kuntu uri kumva hari ikintu ushaka, uwo muntu ushaka, aho hantu ushaka, icyo kintu ushaka kiba kikwereka nimba ari inzoga, nimba ari umugore, nimba ari umugabo, nimba sinzi kiriya kintu nyine hari kiba kikihisha inyuma. Aho kugira ngo icyo kintu ugire ubwoba ushaka kugipfukirana, ushaka kukuntu kirukana mu bitekerezo, ahubwo ukoresha ibitekerezo byavuga ati mu by'ukuri ahubwo ni iki kiri kuba muri uno mubiri wanjye, kiri kumbwira nk'ikintu, iki kintu kiri kuba ni iki nakibwiraho ntibeshye muri bino byiyumvo ndi kwiyumvaho. Ukaba wanafata n'ahantu ukabyandika ukanigenzura, yewe ku buryo uzabyibuka, ku buryo uzajya ubona uko